Open Gangnam Style. Bahaye ikaze kuri The Bros Entertainment. Mwese muzi mbyino ya K-pop, muzi n'uwayizanye, nyamara uyu mugabo wayizanye, ndetse akayimurikira isi yose. Bwa mbere yarangwaga cyane iwabo mu gihugu cye, yiswe umuntu utagira umuco, yitwa umuntu udakwiye inshuro nyinshi. Ni kenshi bamwise umuntu ukora ibintu bitemewe. Nyamara uyu munsi ni umubyinnyi ukomeye ku isi. Reka turuke ku nkuru ya PSY, umugabo udasanzwe muri K-pop. Iyi nkuru iratwigisha ikintu tutagomba kujya duhindura. Mu gihe turi mu nzira igera ku nsinzi, iryo somo PSY ntiyigeze atandukana naryo. Ubwo yari akitwa Park Jae-sang, yari umwana wasetsaga cyane bagenzi be ku ishuri. Yari wa munyeshuri wavugaga ibintu bisekeje. Mu gihe batuje bari kwiga, ishuri ryose rigahita riseka. Iyo ni impamvu yatumaga abarimu be batamukunda. Icyo batari bazi ni uko uretse kuba umwana usetsa, ukunda imikino cyane, yari afite impano idasanzwe mu gususurutsa imbaga y'abantu benshi. Bitewe n'uko ababyeyi be bifuzaga ko yazakora ubucuruzi umuryango we wakoraga, izo nzozi ze yari azifitemo muri we, ariko agomba kuzigumanira. Yategetswe kujya kwiga ubucuruzi ku ishuri, nubwo mu mutima we hari hibereyemo ibindi yakundaga. Ntibyatinze, PSY yaje kuva mu ishuri yirengagiza ubushake bw'ababyeyi be. Yahisemo kujya kwiga mu bigo by'umuziki, ariga. Yari afite intego zo kuzaba umuhanzi ukomeye wa K-pop, ni we. Nta wundi yaje kubigeraho. Yaje guhita yita PSY, impine y'ijambo psycho, bisobanura umuntu utuzuye, ufite ikibazo mu mutwe. Ntiyatinze kugaragaza ko ari ibintu ashoboye cyane. Yari ameze neza neza nk'umusazi, kugeza ubwo yahanwe n'abayobozi bo muri Korea y'Epfo kubera kugaragaza ukuri kwinshi mu byo yaririmbaga, ndetse no kugaragaza ibyo yifuzaga mu ndirimbo ze. Ibi yabikoze muri album ebyiri ze za mbere. Indirimbo ze zagiye zibuzwa gucurangwa muri Korea y'Epfo nk'umuhanzi wari ufite inzozi zo kugeraho. Ibi byari bica intege bikomeye. Gusa Psycho yahisemo kudacika intege, akomeza kuba ubwe. Ibyo byose byamucaga intege, yabyimye agaciro. Yakomeje gusohora indirimbo nyinshi zikoze mu buryo bwe, kugeza ubwo nyuma na nyuma byakunze, agera ku nzozi ze. Imwe mu ndirimbo ze yari kuri album ye ya gatatu yatoranyijwe na Korea y'Epfo kugira ngo ikoreshwe nk'indirimbo iranga igikombe cy'isi cyo mu mwaka w'2002. Kuva ku kunyura mu bihe byo kwangwa ndetse no kutemerwa, PSY yahise atangira kubahwa. Yakomeje kwandika indirimbo zatumaga abantu benshi bazitekerezaho. Nyuma na nyuma yaje gusohora indirimbo yakunzwe cyane ku isi, indirimbo ivuga abantu benshi bashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo bahinduke ibyo batari byo. Video y'iyo ndirimbo, imbyino ziyirimo, imyambarire irimo, ntiyatinze guca agahigo kuri murandasi internet. PSY yakuyeho uduhigo twinshi twari twarashyizweho. Yatwaye ibihembo byinshi, abantu b'abanyabigwi benshi bazwi ku isi baramukunze cyane. Ibyo umuntu yavuga byose, PSY niwe washyize injyana ya K-pop ku gasongero muri iyi si. Nyamara nk'uko twabibonye mu ntangiriro, abantu benshi baramwangaga kubera ko nyuma y'imyaka myinshi ubwo yazaniraga Korea y'Epfo icyubahiro, abahanzi bashya bo mu njyana ya K-pop batangiye kuboneka, ndetse baje kumenyekana cyane. Benshi babaga bafite ubwiza bakiri bato, bakundwa n'abantu. Abataremeraga PSY batangiye kuvuga akazimye, gusa baribeshye, kuko n'uyu munsi usanga indirimbo za PSY zikunzwe cyane mu isi. Mu minsi ishize yakoranye indirimbo n'itsinda rikomeye BTS, ushobora kuvuga ko atakiri ikirango cy'injyana ya K-pop muri iyi si. Ariko uyu munsi yatangije inzu itunganya umuziki. PSY ati, and we are very passionate and ibintu dukunze cyane, turi gukora indirimbo nziza. PSY uyu munsi abahanzi ari kuzamura bagaragaza ibyo yizeraga, imbaraga zemera kuvugwa nabi kuko atandukanye n'abandi. Ariko nyuma na nyuma bikarangira ageze ku nsinzi. Iyi nkuru ya PSY icyo yakwigisha, mu gihugu cye bagiye bahagarika ibihangano bye ariko bikarangira akunzwe n'isi yose. Ndizera ko iyi nkuru ikwigishije, ugomba kuba wowe ubwawe kandi ntiwite kubiguca intege. Ntugahishe uko uteye, si ngombwa ko abandi babibona. Jya wizera ko hari aho uzagera ukabona abantu bakunda uko uteye, kandi ibiguca intege ntibizabura. Ariko wowe ubwawe ugomba kwishakamo imbaraga zituma utarekura kugera ugeze ku nzozi zawe, kubera ko uwo murava no kudacika intege nibyo bituma ugera ku nsinzi. Ndabashimiye mwese.